neza impamvu y'imyanya ikabakaba 105 mu karere ka Rulindo. Akarere ka Rulindo kakubise imyanya hanze ikabakaba 105 kuri positions zigiye zitandukanye. Ese ni iyihe mpamvu yatumye aka karere gafata umwanzuro wo gushyira iyi myanya hanze yose icyarimwe? Ni mu Rwanda, ni ubwa mbere mu Rwanda ibi bibayeho, akarere gashyira imyanya yose 101, bivuze yuko muri domaine zose z'akarere, yaba mu karere, yaba mu mirenge ndetse no mu tugari, yewe no mu bitaro bimora ku karere, hose hari harimo icyuho cy'imyanya idafite abakozi. Akaba ariyo mpamvu y'iyi myanya yose ikabakaba 115. Reka rero, kuko tubimenyereye hano kuri ako munsi bajya mbafasha kenshi cyane, nkabereka imyanya mushobora kwa prayingaho bantu banjye bakurikira ku munsi uyu munsi rwose ntucikwe no kwa prayinga mu karere ka Rulindo. Ni reforme igiye kubaho, aprayinga rwose bitewe n'amakazi akazi mu buryo bworoshye. Nkuko muri kubibona rero, ndahera kuri position, harimo imyanya myinshi cyane, ariko nkuko nabimbabwiye yukoze totari y'imyanya yose yashyize ku isoko ni abantu 115 bakenewe ku murimo w'isoko mu karere ka Rulindo. Akaba ariyo mpamvu rero tugiye kunyura hamwe, tukugenda turebera hamwe ibyibanze muri iyi myanya. Abantu banjye, kura subscribe usangize abandi. Gukora subscribe ni ukuduha amahirwe ndetse kugira ngo ibyo dukora turebe mudushyigikiye, cyangwa se niwenda niba hari ibyo twakoraho improvement, nabyo dushobora kuba twakora improvement, ahubwo tugakomeza tukabana muri uru Rwanda rwacu, twungurana ibitekerezo, dushaka akazi, dushaka za scholarship, abashaka kujya kwiga kongera degree za masters, doctorate, bose tugakomeza tukajya umujyo umwe, turangirana aho ibintu biri. Kuko akenshi hajye umuntu aba ari mu kazi ariko gushaka umwanya wo kumenya aho yakora scholarship ngo ajye kwigira, cyangwa se akumva yuko akazi yagezemo ari uko bimeze, adashobora kongera digiri, kandi ntawamenya mu myaka iri imbere itandatu wasanga akazi uzaba urimo kazaba gasaba indi digiri iri hejuru. Niyo mpamvu rero wagakwiye gushyira imbaraga mu kumenya aho wakura scholarship ziri full funded, ukaba wajya kwigira mu myaka 3-4 ukaba wongeye digiri. Hanyuma reka tuyikomereze kuri iyi myanya, tugaruke kuri iyi myanya 115 yashyizwe ku isoko mu karere ka Rulindo. Ni ku ngeri zose nk'uko nabibabwiye, harimo aba executive b'imirenge, aba executive b'utugari, sedo b'utugari, harimo abakozi bazajya bakora ku rwego rw'akarere. Ibyo byose ni imyanya rwose myiza cyane, buri wese ashobora kwibonamo bitewe n'ibyo yagiye yiga. Waba ufite AD, waba ufite A0, ndetse ndumva AD na A0 na AE ushobora kwisanga muri iyi myanya. Niyo mpamvu rero nkushishikariza kuba wareba iyi video yose, kuko buri post tugiye kugenda tuyivugaho, hanyuma tunababwire n'amayeri wakoresha kugira ngo byibuze uzabashe gukora ikizamini cyo kwandika, uzabashe kuba wagitsinda. Kuri uyu mwanya rero wa social work mu karere ka Rulindo harimo imyanya ibiri, hakaza umwanya wa infrastructure maintenance officer, harimo imyanya ibiri, abangaba ni ku rwego rw'imirenge, hanyuma ariko maintenance kuko akenshi aba ari batarakazi kenshi ari gukorera ku rwego rw'akarere. Akaza rero cashier AD, ubwo aba nta bazajya bakorera mu bitaro bigiye bitandukanye, cyangwa se nanone wasanga imyanya ariyo ku karere, ariko karere murabizi cashier baba bakeneweho batatu. Rero bagakina abatwazi b'imodoka 5, ariko hano mu gutwara imodoka niho nshaka gutinda, kubera yuko ari 5, kandi mu Rwanda abantu tumaze kubona za permit turi benshi cyane, nanjye ndimo ubu ndacyari gushakisha uburyo nakora ikizamini, ariko hano mu mwanya wa drivers murabona yuko bakeneye abantu 5, kandi abo bantu 5 kuba ufite category B birahagije. Abenshi murabizi yuko duhera kuri kategori ya B, hanyuma tukajya gukora application rwose, ubundi tuzahurebe ku kizamini i Rulindo mu karere ka Rulindo. Revo murayibona ko ari 12, umushahara hano ni 1000 hano kuri drivers y'12, ubu ngubu ufashe amafaranga yose babaha, ufata net salary ingana n'90,000 mu ntoki mbumbe bakuyeho bya bindi. Okay, ni net salary yayo ufata mu mufuka, bakuyeho bya n'iby'imisoro, bakuyeho n'ibindi byose biteganywa n'itegeko. Hanyuma rero muramara yuko bakeneye na social work AD. Social work koko mwamba bari abantu bafite AD bize za social work, ubundi murabona yuko abenshi wenda ari ukuntu twagiye twiga
ntitubashe kuba twabisobanukirwa neza, ariko ku muntu wagiye wiga za social work cyangwa za sociology za social studies, abantu bize muri za TTC, muze mwaparenge kuri uyu mwanya rwose, ndabakangurira rwose kuza kumwangwa kwa pre, kuko uyu mwanya wa level 9.2 ubungubu kano uramana kari AD ubungubu bari gufata 120 mu ntoki ugitangira akazi. Ubu se mwumva ayo ari amafaranga make, kuko mugerageze rero muze kuri iyi level ya AD abantu bize TTC muri sociology na social work rwose muze mugerageze twa applying kuri uyu mwanya. Undi mwanya rero ndi kugarukaho hano cyane ni umwanya mwiza, nabonye abantu benshi bashobora gukoreraho application. Iyi myanya umwe umwe yo ntabwo nabibakonseye cyane, nta nubwo ngende ndi nayitindeho cyane, ahubwo ndaza nirebere kuri iyi myanya yindi igiye isigaye, kubera yuko ariyo nabakonseye kuba wahita ukora application. Murabona rero bashyizeho imyanya myinshi igiye itandukanye, ariko njyewe ndimo gushaka ya yindi nababwiye. Mu karere ka Rulindo rero imyanya yose yashyizweho nk'uko nabibabwiye ni imyanya ikabakaba 115, ariko ku bantu barangije cyangwa se bantu bafite akazi bakora mu tugari bize ibintu bya science, maje tukajya kwiapplyingira kuri uyu mwanya wa executive secretary, ni executive w'umurenge mu karere ka Rulindo. Urabona ibintu basaba turabifite rwose, abenshi twarabyujuje. Udafite masters afite bachelor na experience y'imyaka 3 bize social science arts cyangwa se yes bafata bize science cyangwa se bize arts, ndetse n'abantu bize sciences twemere kwaparanga kuri uyu mwanya w'executive. Executive abahembwa neza, nimugire ngo level ya 3.2 iroroheje ahantu bafata na lump sum. Ubundi muri utu turere tw'intuza bitangira yuko executive afata amafaranga akabakaba 5,520, aya niyo afata mu ntoki y'umushahara, bakamubonye na lump sum y'ibihumbi bikabakaba 800. Ubwo iyo wateranyije urumva ni 1,300,000 buri kwezi abafa amafaranga, kuko murumva ari makeya. Niyo mpamvu iyi myanya rero kuba utari tarabaye mu nzego z'ibanze biragoye kuba wabona mu position igihe ndazizi nazibayemo, ariko muze tugerageze imyanya yose nzaye mabwa nayinza banagerageje bo haje tuzatukubitanira mu bizamini. Hanyuma rero tuvuye kuri umwanya wa executive, hari umwanya wa social affairs officers, affairs social b'imirenge, abantu banje bari guhembwa neza. Ntabwo wenda nabwo ari amafaranga menshi cyane, ariko kugeza ubu mu karere ka Rulindo affairs social waho amafaranga ngenzi ababwira amafaranga afata mu ntoki afata amafaranga 2,281 niyo afata mbumbe mu ntoki. Murumva aya mafaranga ari makeya, kandi murabona yuko bakeneye abantu bangahe, bane bose. Abo bantu bane bose rero kuba warize ibikurikira: public administration, administration sciences, bachelor in sociology, psychology, education psychology clinical, education science, rwose muze twaparanga kuri uyu mwanya wa social affairs social mu mirenge. Sibyo, tujye kwikora akazi k'inzego z'ibanze. Yego ni stress, ariko nanone biruta kuba wakwica cyangwa se waba uri gukora akandi kazi gahemba umushahara uri munsi wahanga, kuko aho hagenda burikamo n'izindi opportunity, hari za mission bagenda babona iyo za roda zajemo bakajya muri tura turere twa Bugesera. Umunsi umuzi ko bakaba hafi mu 90, aho kuba rero iyo bakoze nk'imisi nk'itatu urumva amafaranga babakuyemo n'amafaranga menshi cyane. Ku bantu rero bifitiye AD bakirangiza za secondaire, rwose munsi twiyaparangire kuri uyu mwanya wa Social Economic Development Office, murabona ko nawo hakeneye abantu bakabaka batandatu bose. Kandi ibisabwa kuri uyu mwanya rwose ntago ari ibintu bigoye cyane, ahubwo ni ukuba ufite AD muri education. AD muri education ushobora kwaza kwa applyinga warize agronomy AD cyangwa se human sciences, abantu bize za hege za mege mwaze tuka applyinga abantu, hanyuma cyangwa se za rural development officers. Abangaba naho twemere kuza kuba twakwa applyingamo, umushahara mbumbe hano bari gutangiriraho nyamuneka ku busedo ni 70,000. Ntabwo nababeshye, kandi njye mfite amakuru ayo mafaranga nayafata mu ntoki ntabwo aricyo bita gross salary, kuko iyo hajemo gross salary byo usanga ari gukabakaba hafi mu 115 gutyo, ariko afatwa mu ntoki ni 70,000 mu karere ka Rulindo. Ndagira ngo rero mbamano mbabwire inama yuko bamwe kwaguraho application. Undi mwanya ni mwiza rero ni umwanya wa data manager, bakeneye abantu 14. Data manager kuri 7
bantu banje bari kufata ibihumbi 220, urumva ko atari make. Ubu no wapurayinga rero kuri uyu mwanya, uyu mwanya murabona yuko rwose nawe ukeneye abantu 14 niba ufite bachelor degree in statistics cyangwa se warize ibijyanye n'imibare, warize ibijyanye na data sciences, warize ibijyanye na public health, za general nursing, za public health, rwose muze twayapurayinga, na za statistics hano barazemera, sibyo? Za environmental health sciences, za muri paramedico, urumva hano dushobora guhita twapurayinga kuri data manager. Hano baba bari gukora ku bitaro cyangwa se kuri za centre de sante sante, za centre de sante muzizi zo zikorana n'ibigo cyangwa se bavuga ngo zikorana n'ibitaro. Ok, hakina abandi ba cashier rero muri za centre de sante, cashier 20 sinababwiye amafaranga cashier ahembwa, harivu ikina n'ibice bibiri nayo ni amafaranga menshi cyane, ni 160,000. Ayo nayo ku mutangizi, ariko iyo umazemo igihe bigenda neza. Sa 60,000 niyo mukashi ya muri rurinda rweraho. Ariko kugira ngo apply kuri uyu mwanya, nuko ufite accounting, wari ufite muri accounting cyangwa se ibintu byawe na kamase, sibyo? Imyanya 20 mwayibonye, imyanya myinshi cyane. Hanyuma rero indi myanya ni imyanya igiye isanzwe, ariko buri wese ashobora kuyapply ngaho, nta kibazo ntacyo bitwaye. Muze rero musore rubuga rwa Mifotra, mukore subscribe kuri akumunsi, musharinge inshuti zanyu n'abavandimwe. Hanyuma ubu ngubu icyo tugiye gukora rero, tugiye kubagezaho scholarship. Abantu twarangije kwiga baba barize amashuri yisumbuye ukarangiza ukabura uburyo bwo kumaza kaminuza, ubu ngubu tugiye gushyiraho uburyo noneho bwo kubaranyira ahantu hari scholarship. Scholarship rero abantu benshi ntabwo bakunze kumenya amakuru, ariyo mpamvu tugiye kujya tuyabacukumbura, hanyuma tuyahuze n'amatangazo y'akazi byose tubihuriza hano, kugira ngo turebe byibuze abantu bakurikira ku munsi ko twabona akazi. Abagafite ako turimo arijye tutakishimiye, wenda gahemba makeya, ku buryo twakongera revo tukaba twajya mu yindi myanya ishobora kuduhemba neza. Nawe utarakabona rero ushobora kugira amahirwe ukaba wakabona, cyangwa se utabona akazi ugahita wibona amahirwe ukajya kwiga, si byo se? Mukore subscribe rero, turi hano ku bwanyu, muze dufatanye muri byose. Icyo twabasabira ni uko mwagira ubuzima bwiza, natwe tugakomeza kubana natwe, mukabana natwe, hanyuma tugakorana tukungurana ibitekerezo, tugasharinga ibikwiye. Murakoze cyane rero kuba mwakurikiye ino video. Asiyo tuze guhura mu yindi video tubagezeho none ibijyanye na scholarship mu kanya gatoya.